Papa Sava. Ariko
Umazamo igihe kingana iki hano? Ariko rero papa sava rwose ibi byose ni we ndavuza ngo siba subiza ikibazo bakubashije uretse gatwaje mikiri uretse waje mikiri musajya mushetse bagaho wandaye waziba icyo mwoherereje ahangaye wanje nimba yarazaga iwa bakirirwa apfuba naza nkamwoza akaba yidumbagiza uko ashaka ubwo rero wagicucwe uri rukuku rumwe okay ndasaba ko tubikora muri gahunda uyu mudamu ntakora muri kanisa sinitonze ariko mureke mbabwire sinitonze sigitireka nkubwira njye ubyana ncanze numva nacanga ariko kumva harimo ikibazo iryo jambo bavuze uraryumvise uraryumvise iryo ryo basengure akantu numvise neza ugende mu gacyango kandi mwe arabivuze niwe wamutanze kwa Veve mutanga papa sava niwe mukuru urahanga ndakubwiye ngo mugendere ingingo ku yindi kandi byandikwe byavugwa ko nabitekereje bigakaye nabitekereje kwitonda noneho mureke ibintu byose bijyagara ujya buretse wari ufite njye nari nero mvuga ni uyu mudamu ayoboye umuyobozi mu ikanisa namusabaga yuko agerageza kugabanya kamere akihangana akitwara neza ntusuzugure noneho dufashe uduhurize impande zombi tudashyizemo ibintu bya rwase ngiye hagati oya si ngombwa bubahane none tubitwara ingingo ku yindi twumve ikibazo tugiye buretse rero ijambo buri wese agomba kugenda ari hano kugira ngo tugere kuri iki ngiki biradusaba kuzamuka mu mizi tugihereye imusa mama sava uyu muntu yatunyuze ameza ate yari ameze nk'umusazi yikoreye ibi bintu uza n'ibibiriti yanga no kutuvugisha wamuhamagara aritaba yanze kunyitaba dafi uyu muntu yakunyuze ameza ate umva yari yaturuwe papa sava yari yaturuwe namwirutse amano yahacikiye ndegede ndakumva uribuka iyo tuvuye ndabyibuka nanjye yanyuzeho ameze nka kopi yuko mama sava yaramuvuze urashaka gutwika ndashaka papa sava agahinda mfite jyawe y'abavari amasubiremo ngo mbatwike mbandagaze babivugeho none se kubera iki ririhe kosa wowe aba bantu bakora ukihanira ugatwika ririhe kosa ko hariho ndagira ngo mubwire ngo hariho inzego zishinzwe gukemura ibibazo warazegereye mu mudugudu urazegera duhere no mu isibo banga kugufasha kugera ubwo wikorera ibirere uje gutwisha urugo rw'abandi ikibazo kirengerana cyarengerana se ukihanira ibyo bintu bireba ugasa ko wasanga umugore wawe mu nzu nk'uku bidemonstringa amaze ugaceceka ariko rero papa ariko icyo tukireke hari icyo ndimbateri yavuze haruguru uciye mu ijambo turimo turaza noneho wajute mwebwe ko mwari murimo hano ko mwumva ijwi rya Marigarita wararyibagiwe yegora wararyibagiwe bambarize wajute wajute mu magambo make yashate kandi uvuha amazi iminsi amazi iminsi wa mugani wawe amazi iminsi yahageze ate amazi iminsi ngaho nabivuge nabisobanuye papa sava kandi mubishingire ingingo ku yindi ubije ikibazo neza mundenganure wajute waje ryari wageze ute siwe babaza urandeba ikize wavuze ngo twivira hanga siba hanga hawe siwese gute wavuze ngo hano habeho kuba bacecekeke ntabwo nongera ndimba tubwire ubivuge uvuge nibyo tutakubajije ngaho tangira sopa sava byose byatewe n'uyu mugore gute icyo wari wakiguza gute buretse Marigarita ubwo ntabwo yaba ari ituru ya kabiri niba ari we wabiteye buretse mutazavuga ngo mbanigane ijambo nawe uremeza yuko ndimbati kuba ari hano byatewe na Marigarita rwose ngenda byemeza ahubwo wenda ikosa ryabaye Marigarita nubwo yitinze ngo yatinze hano niba ndimbati yaraje akansanga ni cyo umugore wadafite namara batazi aho hajemo kandi none si we yarogaga kidumaguza nkuko iwanjye yoga we kuri cyo twumva isukari urumva duhuriye uvuze ngo ukivere igikunguru mwabisukari nongere mbisubiremo papa sava wabyumvise sinsuzuguwe mureke ndimba mama sava mujye mushukwa mwana nyine turi kubona ibibazo
kwiherera nk'urukiko ibintu by'igikukuru ariko mwenye igikukuru ku isukari mwebwe siyo ngingo ntayo mumvamo kuko ari kuza ikintu cy'ikinovera ku ruhande rumwe kandi imbati ariko nawe ntago tujye kubishyira ku karubanda ngo n'umwana wese utabiza byumve yego gikukuru yohereje umugabo ku isukari umugabo ageze ku isukari ubwo ni ukuvuga ngo uyu nguyu ni gikukuru wagende umutanga papa sa iyo ni isukari papa yaje kuri gato Margarita ni umugore w'igicucu kohereza umugabo ku ndaya ku mukobwa wibana ku mwagiye mureke ibintu wa mugana Margarita mara nabwenge agira icyo ni kimwe ndimba twaguce mu ijambo ugiye kutubwira ukuntu ibintu byagenze n'uko bari bayisaba wajute ubwo kukohereza byari kugira ngo bigende kuko yashizemo akantu ko kuvuga ngo baramuhereje ku isukari ngo ahitazemo ikintu cy'ikinovera urumva noneho ngo atogaga hazamo kwidumba kwidumba gusa ubwo duhise twumva ibintu bijyanye n'iki I'm not going to be able to do it. Nene ngira ngo mwa bize ko cyara bakobwa uwe mukubite ngokora isoko yihe hirye ubundi uramukubite ngokora ushaka tukubwira eh komeza komeza bize ko tubyara bakobwa nta gahungu dufite ubwo rero twagiye inama hari uzanye igitekerezo Margarita niwe wazanye igitekerezo yego aravuga ngo nene nje kwa Veve ndebe ko hari uburyo nakiyanda ariko nakubwiye ngo ujye utaha nuko hari ukuntu nakiyanda yanda ndebe ko nabyaraya gahunda urashaka kuvuga ngo Margarita niwe wakubwiye uza kwa Veve yaravuze ngo ni njyene nyine ngo babyita pass oje ngo ni icyororo icyororo ubwo cyane ariko ni pass ubwo yama nyine yaravuze ngo byitwa pass ngo ningene ngo hari gihe nakura ya gahungu yego abeshye umunyomozi ube uri yabeshye umunyomozi rwose ndasaba imbabazi pe iryo jambo narivuze kubera ko nimbadi yaramaze imisi simwibuka cyagihe naho kaniri wanyu ambwira ngo mbyara abakobwa gusa buri gyagahora ntoteza ndavuga nti rero akuye umbabazi umugabo wanjye mukunda reka mushakira ahantu yakwiherera mbese abe yashaka uwo mwana w'umuhungu ariko rwose babyeye ndagapfa iki gihe n'ukuri kw'imana ntabwo ndamubwiye ngo ajya gumayo nambwiye nti wowe ugenda wivuze ariko utahe urumva none yaragiye ahamayo ibyumweru bibaye bibiri n'iminsi itandatu none se yari kubwira ngo ugumayo se yasukari bamujyane kuca atubahirije amasezerano bagiye ndacyemera pe ndacyemera ko namwohereje ariko sinabwiye ngo agenda kwamera abandi ugenda ugaruke mu rugo ugenda ugaruke none se wakwivuza kwamubwiye agenda agaruke niba yaragiye nyina gasanga indwara ikomeye bakamuha ibitaro ariko kuki wahise ubwo reka twumve muganga ngena nige kugaruka kuri kuri dogiteri muga ubwo bwumvikane bwo kuza kugukura icyororo ku mpande z'aba bavandimwe haruguru wowe kuki cyangwa se byaba byaragenze bite kugira ngo umuntu aze mu gihe agomba kuza kadonya agahita agenda ahubwo bihinduka noneho kwimuka no gukora ibyo aratategeke ariko ubundi ndababwira simwumva niba impamvu nyine yaje akakwamira nagende nababwiye ngo icyo mfite gitandukanye ni ubuse akabaye karamuroza muroza si bugenda ngo ariko rero ni ukuvuga urumva ikibazo kirimo twebwe turanarengana mu by'ukuri urumva se tutarengana ubwo uyu muntu uti urumva jya kubashisha umuhungu aragiye asanga mumba watavaho aravuze ati noneho reka mucuri azanye ubutare none se niba kuvuba atabimugoye akarara akongera akarara ariko wenda wajya ahantu muri resitora nurangiza urire kuri parasitike ubwo nyine yaramubaje abona biragoye umuvuba siyo nawe wagereranya nawe rero reka mbabwire ibi bintu byo kujya muhora ujya reka mbabwire papa savari ibyo ndambiwe ibi bintu byo kujya muhora mutuzana ibibazo bya hato na hato Margarita
sindahangaha mfite urugendo ariko ndere ndagucira iyi migani yitatu urwishi igishyara ruso bari mu gusoma ariko ugaya kamukye bakakabutwara umugabo yagiye utaza kasongoyeho abaza seko mwirirwe Nyase papa savura giye tutabikemeye nimura ngo tubirangire. Cyo muri bice sabara nande yise gute. Ubwo se mumfashije iki namwe nk'abantu. Ngaho sigara urusomo. Sigara urusomo. Wende kuri umugore w'umunyabwenge kunguri injashwa. Uri injashwa. Papa savura twabita. Bebe. Bebe. Nkubwire wandaya. Bebe. Nako birangirira. Nuruzi imitido yawe y'amaguru. Niba utaragendera kuri kiri. Ndaje gisongore. Sawa mama ndagukusoya. Sawa ndetse nako bakubwira ngo narekane. Sawa